nayitegereje igeze muri miliyoni 3. Muri uku kwa gatatu rero surprise Vestine na Dorcas babafitiye iby'iyi foto, ubwo nibyo ngezeho. Babafitiye indirimbo nziza cyane ariko ngira ngo rero aya ni amafoto y'indirimbo yagiye hanze. Iyi ndirimbo rero izasohoka ari indirimbo ya gisirikare, ariko hanini iri ku buhamya Vestine na Dorcas banyuzemo. Ni indirimbo ivuga ubuhamya bwabo, urugendo rwabo, abavuze ko atwite, abavuze ko ashatse umusaza, abavuze ko yanyuze aha yakoze ibi n'uyu. Iyi ndirimbo izaba iri mu buhamya bwa Vestine na Dorcas, urugendo rwabo. Bavuzwe menshi, hakorwa byinshi, hagaragara byinshi. Ngira ngo rero muri uku kwezi kwa gatatu twiteguye indirimbo surprise, twiteguye indirimbo ya Vestine na Dorcas, ariko cyane igaragaza umusirikare nyawe, igaragaza uko abantu bakwiye kuba abasirikare mu bya Kristo, igaragaza, iri gushushanya, iri no kugaragaza. Yewe rero wayumviseho cyangwa se ubahonjaho, cyangwa se nge wamaze kumenya amakuru, nagira ngo nkubwire ko Vestine na Dorcas indirimbo yabo nziza ya mbere muri uku kwa gatatu, ya mbere, ngira ngo iyi ndirimbo izaba iruta izindi ndirimbo zose basohoye, kuko harimo amashimwe kuri Vestine, harimo amashimwe kuri Dorcas, harimo amashimwe y'ubukwe bwiza bw'Imana yabanye nabo, harimo amashimwe ndetse n'uburyo Imana yabashyigikiye na mama we, harimo amashimwe y'uburyo na mama we yakize indwara. Iyi ndirimbo mbese igice kimwe kiragaragara nk'igice kivuga iby'urugamba n'intambara banyuzemo, ikindi gice cy'iyi ndirimbo kiratanga amashimwe, ikindi gice cy'iyi ndirimbo kiragaragaza gukomera k'umusirikare ndetse no gukomeza urugendo ruri imbere. Ngira ngo rero nk'uko nawe ubibonye kuri iyi foto na tamuneri, turi mu kuri kw'iyi foto, tubwira abadukurikira kuri sheni yacu Imbabazi TV 3, tubaha umucyo w'ibiri kujya imbere by'iyi ndirimbo. Ngira ngo iyi ndirimbo rero yakorewe mu Rwanda, ikorerwa no hanze y'u Rwanda. Ngira ngo iyi ndirimbo yashowemo amafaranga menshi, koko cyane ko ubu noneho amakuru mashya hazaba harimo n'umugabo we, hazaba harimo umugabo we mu magambo no mu mashusho. Ngira ngo ubwo rero abantu batabonye umugabo wa Vestine mu buryo, sinzi niba ari umuhanzi atari umuhanzi, ariko muri iyi ndirimbo muzamwumvamo bamuvuga, unamubonemo fizikoma. Rero ngira ngo rero muri uku kwa gatatu muraza kwakira indirimbo nshya kandi nziza, kandi rwose ikoze neza, kandi rwose isobanutse, kandi yakozwe n'abahanga, ishobora kuba igiyeho akayabo k'amafaranga rwose arenze ayakoraga izindi ndirimbo zose. Iyi yo ni umwihariko, iyi yo ifite umwimerere, iyi yo ifite ubuzima budasanzwe ku rwego rwo hejuru. Mu by'ukuri rero ngira ngo abantu bakunda indirimbo za Vestine, abantu bakunda groupe Hoshtimu y'aba bana, abantu bakunda gospel z'aba bana b'abakobwa, simbise abana, harimo n'umumama, harimo wateye intambwe agera mu rwego rw'abantu bashesha kangu. Ubwo turakuze nyine kamemo, badamu baramwakiriye mu bamama, yahindutse umudamu cyangwa se yahindutse umumama. Mu by'ukuri rero iyi ndirimbo izagaruka ku buzima bwite bw'aba bakobwa banyuzemo, igaruke mu mashimwe y'ibyo Imana yakoze, igaruke mu rugendo rw'ibigiye kuba imbere bazakomerezaho. Ngira ngo rero abantu bakunda kumva indirimbo za Vestine, ni indirimbo zigaragaza ubuzima, zigisha cyane ubuzima, zivuga ku buzima. Nanjye rero ngira ngo amakuru ufite nabaha neza nizeye, ni uko muri uku kwa gatatu, murabona indirimbo nshya. Muri uku kwa gatatu murakira amashusho mashya, indirimbo iri video itari audio, indirimbo igaragara kandi ikoze neza, nziza cyane ndabigutuye. Nibidukundira turabashyiriraho agace kayo gato cyane, cyangwa se amajwi yayo, ariko nanone urumva bibe byiza ko agapfundikiye gatera amatsiko.
nyir'ubwite nyirabyo azabaha umuzingo wose cyangwa umuzigo wose cyangwa se nyine surprise 100% igiye hanze. Ndabashimiye rero, iyi ni Imbabazi TV gatatu, uwo udukurikiye udahwema ndetse no kudukurikira, ukore subscribe, ukore link, ukore share kuri iki kiganiro. Mu by'ukuri rero abari muri Amerika turabasengera, ntabwo mbibagirwa. Nzi neza ko abadukurikirana bari mu Burayi, nzi neza ko bari abadukurikirana bari muri Amerika, bari mu Rwanda. Ntabwo dukunda gushyira nimero kuri buri kiganiro, ariko hamwe na hamwe tuzishyiraho. Ariko icyo nzi cyo, abakurikira Imbabazi TV gatatu turabazirikana tukabasengera. Ikindi nacyo twitegura tunatangazaho nuko turi kwifuza kujya dufasha abantu mu buryo bufatika bw'amafaranga, mu buryo bufatika bw'ibikorwa remezo, tukubaka imirimo myiza izaduherekeza. Mpamya ko rero iyi TV Imbabazi TV gatatu ni imwe mu bigiye gutangiza icyo gikorwa cyo gufasha no kuremera abantu. Hari igihe uzajya ubona rero nimero iguhamagaye, ubundi ugahabwa impano wateguriwe wagenewe nk'uko bikwiye umuntu wese Imana yageneye umugisha cyangwa se yawusinyiye. Ngira ngo rero ndabashimiye mwese abadukurikiye live ndetse mu buryo bw'amashusho na video. Tuyikoze ari nijoro, ni inkuru tugezeho twifuje kubasangiza kandi tutifuza ko mwakumva, nako tutifuza ko yazabagiraho undi munsi cyangwa ikindi gihe, ahubwo uyu munsi rero ngira ngo niho tuyibahayeho, ni naho mbahaye ikaze. Iyi ni Imbabazi TV gatatu, kandi nanone nk'uko ubibonye ku ifoto ndetse na titre yayo, iyi ni inkuru umuntu wese ari kwibaza ngo ndi kurota, ndi kwereka Vestina and Dorcas yamaze kuba afande, yamaze kwinjira mu gisirikare. Abantu benshi nibyo bari kwibaza, barimo baravuga, bamwe wasanga yageze muri Burkina Faso kwa Kapiteni Traore, bamwe niko bari kuvuga nyine ko Vestina yaba yagezeyo bakamushyira mu gisirikare. Ayo ni amakuru tugira ngo tuve imuzi tukubwire rero iby'iyi foto ubonye kuri thumbnail cyangwa kuri titre, iriho uwitwa Vestine ndetse na Dorcas bahuriye mu itsinda rimwe ryo kuririmba, bakaba abakristo mu itorero ADPR, by'umwihariko ADPR mu karere ka Musanze, Muhoza. Yego, uyu rero ngira ngo iyi ni inkuru, amafoto ari gucicikana ku mbuga nkoranyambaga, Vestina ndetse yambaye imyenda ya gisirikare iriho n'amazina ye, ndetse yakuye isaruti, ijisho ryahiye ry'abasirikare, isura yayikunje gisirikare, ahagaze gisirikare, yashyizemo setire gisirikare. Mbese urabona ko umubiri wagira ngo avuye mu myitozo ihambaye y'abasirikare nyine. Vestina rero na Dorcas ifoto yiri gucicikana yambaye imyenda ya gisirikare. Vestina rero bamwe bakanavuga bati yigiriye ku rugamba, yavuye mu bintu by'imikino. Ese yaba agiye gushyigikira M23 kuyitera ingabo mu bitugu, kubohoza bari kurengana bazira ubwoko bwabo muri Congo? Vestina and Dorcas bageze muri Burkina Faso, mu gihugu cyiza Kapiteni Traore ayoboye, perezida ukiri muto cyane w'umusore. Abandi nabo bakibaza bakavuga ati, iyi foto turi kubona, ese Vestina iminsi amaze mu gacerere yarari ku ikosi nyuma y'uko abaye umudamu? Ngira ngo muribuka ko yakoze ubukwe ku itariki 15 z'ukwezi kwa mbere mu murenge wa Kinyinya. Yego, ndetse ubu ni umudamu kamemo. Rero ntabwo akazi kahagaze. Muri byinshi abantu bari kwibaza, niko kuri tubazaniye kugira ngo tubabwire iby'iyi foto, kuko amakuru turayafite kandi meza kandi yizewe. Wowe rero udukurikiye ukore subscribe ndetse like share kuri iki kiganiro nikikugeraho, cyangwa iyi link YouTube niyiguha, uraba udushyigikiye kandi wishyigikiye kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu. Ifoto nk'iyi rero ni ifoto idasanzwe, ngira ngo witegereje neza nuza kureba neza uburyo aba bana bateze ingofero za gisirikare, ndetse ingofero na kiti z'abayobozi, cyangwa se ingofero mukunda kubona na military police. Izi ngofero mukunda kubonana abantu bakora mu ma office,
Vestina rero ndetse na Dorokasi bagaragaye ku mbuga nkoranyambaga ahantu hatandukanye, ariko wasanga utaranabibona utanabibonye, bambaye imyenda ya gisirikare iri mu rwego rwiza kandi kuko n'iteni nziza ngira ngo nk'uko wabibonye. Bamwe rero bakaba bari kwibaza tese Vestina na Dorokasi nyuma yo gukora ubukwe bageze muri Burkina Faso, koko n'umugabo wa Vestina mwibuke ko ari umusirikare. Ngira ngo benshi impamvu babivuze batazi inkomoko y'iyi foto, ngira ngo bakeka ko ariho baba babihereye. Bamwe bari kuvuga bati Vestina kuva ari umugabo wari umusirikare, biroroshye cyane ko na Vestina yahita aba umusirikare, biroroshye cyane ko yanatwaramo na murumuna we Dorokasi. Ngira ngo rero ni nacyo natwe gitumye bamwe mu nshuti zacu batwandikiye inbox badusaba ko twabasobanurira iby'iyi foto ndetse igaragaye kuri uyu mugoroba w'itariki ya 2 y'ukwezi kwa gatatu. Vestina na Dorokasi baherukaga kugaragara mu mbuga nkoranyambaga cyane muri iki gihe cy'ubukwe bwa Vestina, niho baherukaga. Ubundi rwose riki zabo zasaga nizishizemo. Ubu rero ifoto yongeye iragaruka, urabona ko riki zongeye nanone gutera zihaguruka zizuka. Ngira ngo rero ni nayo mpamvu nifuza kuduga ku ijambo twibaza tukavuga ngo ese ubundi hari uwo bitabera Vestina abaye umusirikare, ariko ntabwo mbyumva neza nubwo yenda naravuga ukuri kwabyo, ntabwo mbyumva neza kuko Vestina agaragara nk'umusirikare uhamye ibya Kristo. Ntabwo rero sinzi ko ashobora kubifatikanya n'umusirikare wo guhamya ibya Kayizari. Ikindi nanone ntabwo mpamya neza ko ku bantu muri kuvuga ko ari muri Burkina Faso ntabwo Vestina ariho ari, ndetse na Dorokasi siho ari. Bose bari muri Kigali hano mu Rwanda, kandi u Rwanda ni rwiza, ni nayo mpamvu twese twishimiye kuhaboneka. Ngira ngo rero Vestina ndetse na Dorokasi mu gihe kitari gitoya mugenda mubabona ahantu hatandukanye, abastari, abaririmbyi muri gospel bazwi. Indirimbo aheruka gushyira hanze uyu Vestina na Dorokasi ibagezeho. Amahoro y'Imana bane namwe mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka